Ça va? Wow. Urasa neza. Wabaye icyuki bya danger. Urahumura. Gikabyo cyawe. Uraseka neza. Kuba wabuze se? Ahubwo ko wabuze wowe. Genda hari. Umubyibuho ari kubera umugabo. Queen. Yeah. Shari, ukumbe byataye. Ubu buryarya. Kumbe ni wowe. Njyewe. Shani, karibu rero. Star. Okay. Yeah. Ni karibu kabisa. Umeze neza. Kuseka se? We. Pole pole, Jean Paul murazi. Ahubwo kuki utambwiye ko ucumbitse? Hako umuntu ungana nkawe urifata ukangira nk'agapupe, ukangira nk'agacucu, ukambwira ngo nze kukureba iwawe. Ucumbitse? Ibyo bihuye n'ibyo ndi. Ahubwo Pole pole, Jean Paul muraziranye. Ibyo byihoreye, banza usubize. Queen, uzaza unsure mu rugo, ndagukumbuye, bra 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 bra. Ucumbitse usikara kubabona n'indeshyo n'ubwanwa. None se, Urandeba. Ibyo bintu byose uri kuvuga bikuye he? Ibyo bintu byo gucumbika niba bikubwiye. Ndi kubeshya se? Ntabwo Ngende mu nzu niyishyurira. Ibyo Byajya uri se kumbwira ni ibiki? Ubwo se ibyo bintu uri kubisubiramo nta n'isoni ufite? Undebye ukavana hasi ukazamura ukageza hejuru, urabona ndi agakobwa gaciritse ko gukatana ukakaza ndeba ukakazana mu nzu watiye? Njyewe kimasa ntiri inzu. Si ukuvuga kimasa umuntu akajya mu nzu. Njyewe kimasa ntiri inzu, ndakubeshya, njyewe umuntu utira inzu. Iyo umbwira ko nawe nayishyura Umuntu ukabikwiye gusa. Ugendana amafaranga nk'aya atira inzu wowe. Ibi se ni ibiki? Utu ni uduki? Nyagukubire kabiri, gusakuza byo urabizi. Kabiri n'akabu yakuzanye nda wahishuye ngo urayakuba kabiri. Ni ukuntu uba Wayakubye se. Uvugishije ukuri ko ucumbitse, ukavugisha ukuri ko ukeneye, ntabwo umuntu yagufasha. Okay queen, basi reka reka. Ah ah. Nyumva se basi. Utarumva wumbabaje. Ese ubundi kuki utibaza aho nabikuye? Okay. Ubu nsuzugura, ibaza umuntu tuzahura akavuga ati ka Queen birirwa bajya kukajyana mu mageto y'abandi, bagatiraho amageto kubera wowe. Okay. Reka tworoshye. Reka ibyo tubyirengagize. Twirengagize ko wambeshye. Nanjye ibyo bindi tubyirengagize. Basi tujye mu cyumba. Cyawe se? Uburiri bwawe se? Icyumba cyawe se? Ushobora kubabona indeshyo gusa, mu mutwe wagira ngo harimo amazi. Wow. Noga, move. Ubundi Toka! uduhungu ducitse nkaho nta Toka, sohoka. Asore wowe. Nyari kimasa naragenda ndabona mu buki. Asore wowe. Akuri ni wapfuye. Ubundi njye kimasa abakobwa nkawe kumenyana nabo gute? Eh? Abakobwa nkawe ngiye menyana nabo gute? Asore. Aibo, Ah. Nuko ye. aibo. Eh. Sha, yaragenze ndabona. Nuko hanyuma. Ah. Sinavugira hejuru. Ndagiye. Ndi hejuru. Akoso ubu muzakura ryari koko? Twebwe cyangwa Muzakura ryari? Ako kimwe. Narakubwiye ntabwo wiganye nawe. Icara wige. Teta, ibintu ni wabikoze. Fata isomo. Ni wabikoze I ibintu. told you. I told you. And I gave you a warning. Hano se si iwawe? So many many warnings. Ariko ntabwo ugeze unyumva. Ore, ibintu ni wabikoze. Oh, reka nkubwire kima. Ibi ubonye na gato nyanga mu nyanja. Uzongera kumenyera se njyewe. Nta Mwana, soni. murame n'amafaranga Ugenda natakaje ahangaha. gusuzuguza wenyine, wowe ukunda igisebo, njye ntabwo nkunda igisebo. Nta soni. Murame n'amafaranga natakaje ahangaha. Amafaranga nakubwiye, amafaranga ngo amafaranga yatakaje, uretse gato amafaranga watakaje ukabura 15,000 byo kujya kwishyura icyumba cya lodge n'amafaranga ubwoko kiri kumusobanura ubwo ngubu. Look at you, icara wige. Ore, niwe uri kunseka se? Niwe uri kunseka? Ako.